Ufana uwuhe wundi mukinnyi? Mfana Jarike. Jari. Eh. Jari akina he? Akina mu kipe y'inkambi. Ufana uwuhe? Fudo. Fudo akina muri he? Muri Kiryana. None se umukundira iki muri Kiryana? Ufana uwe? Babura. Aya mazina noneho ko atari ay'abakinnyi. N'uwa Kiryango? Ko afite izina rikaze. Okay, hanyuma rero aka kanya ubaye uri perezida wakora iki? Perezida w'igihugu? Perezida w'igihugu. Najya mfata igihugu cyanjye neza. Wazajya ufata igihugu cyawe neza. Ubundi se perezida w'igihugu cyawe yitwa nde? Kagame Paul. Uwa Kongo? Gisegeti. Uwa Kenya? Ntago muzi. Uwa Kenya ni Trump. Okay. Uw'u Burundi yitwa nde? Uburundi ntawe nzi. Uwa Tanzania? Trump. Oh, ya. Okay. None se reka tubaze hajya Gasabato none. Uwa Uganda muzi. Nitwa nde? Yitwa Museveni. Museveni. Okay, yitwa Museveni. Wowe? Wowe? Ntawe nzi. Ntawe, nta muperezida n'umwe uzi. Nzi uwo mu Rwanda n'uwo muri Congo n'uwo muri Amerika. Uzi amazina y'iki? Y'abaperezida. Aha, ngaho ngwino nkubaze. Icyo kintu hagarara neza hano. Hanyuma perezida w'u Burundi yitwa nde? Sinzi. Yapfa gusa kuvuga amazina. Oya, wipfa kuvuga, wowe kurikiza uko bitwa. Ubundi se perezida wa Kongo yitwa nde? Gisegeti. None se aka kanya bakugeze ubaye uri perezida wa Kongo ni ikihe kintu wakora? Nyayobora igihugu cya Kongo neza nkakibuza kurwana. Maze nyine kikaba neza. Kikaba neza. Aha. Njyewe ndi Gisegeti nafata impunzi zose nkazigarurira mu gihugu cyabo, nkabatuza neza, maze n'intambara ngahita ndeka nyine nkayihosha. Ayihosha. None se uramutse akanya baguhitishemo akakubwira ngo ujye muri Amerika cyangwa ube perezida wa Kongo wahitamo iki? Njyewe naba perezida wa Kongo. Kubera iki? Kubera nawe ndi umuperezida nyine igihugu nanjye nkakiyobora. Wowe? Nka perezida wa Kongo kuko gutura nta mutungo ufite no gutura ufite imitungo kandi ufite n'abo uyoboye, kuyobora nibyo byiza. Okay. Aha, abana barimo kuganira neza. Gasaba gerayo no mwese ko mwagiye inyuma kandi muri abakinnyi. None se wumva n'ubu umugabo uzaba iki? Njyewe nzaba umuntu ukora muri banki. Uzaba umuntu ukora muri banki. Banki ya he? Wumva wakora nko mu yihe banki? Nka BNR banki. Nka BNR yo mu Rwanda. Ni iki kintu byibuze wumva kuri BNR? Numva ko ari ko itunganya amafaranga yose yo mu Rwanda. Ubundi se perezida w'u Rwanda uramuzi? Yitwa nde? Kagame Paul. Kagame Paul. Perezida w'inkambi yitwa nde? W'inkambi ntabwo nzi izina rye. Yitwa Bosco. Aha, wowe ubaye uramutse umunsi ubaye perezida wakora iki? Njyewe nasimbura Gisegeti. Nase ari ukuguhitishamo kuba perezida n'umukinnyi, ntiwavuze ko ufana Messi? No kuba Messi wahitamo iki? Naba perezida. Waba perezida? Kubera iki waba perezida se? Nkayobora. Kayobora. Okay, reka nze mbabaze akabazo kamwe. Turahera kuri uyu. Ubundi mushiki wa musaza wa mama wawe bamwita nde? Aba ari iki cyawe? Musaza Wa mama wawe aba ari iki cyawe? Aba ari muyomba. Muyomba? Anko. Aba ari uncle wawe? Nibyo? Mushiki wa mama. Nako mushiki wa papa aba yitwa ante. Bamwita Masenge. Masenge. None se ari umuhungu? Ari umuhungu. Ari umugabo. Bakamwita ante. Ni mwiza data wacu. Bamwita anko. Bamwita anti? Abaye ari umugabo. Bamwita anko. Aya, mwavuze ko mushiki wa papa wawe aba ari mansenge. None se abaye uri umugabo? Marume. Sogokuruza, nyirarume. Oya, aba ari marume. Abari senyenge. None se umwana wa shangazi wawe aba ari iki cyane? Mwana. Wa shangazi wawe aba ari abari mu iki? byara. Nifi. Nifi? Umwishwa. Aba ari umwishwa? Oya, abari mu byara wawe. Umwana wa mushiki wawe niwe mwishywa. Umwana wa shangazi. Abari mu byara wawe. Abari mu byara wawe. Aba ari mubyara wawe. Nibyo. Abari babyara bawe. Niyo kuri guhunga. None se ngaho ngwino tukubaze. Ngwino. None se sogokuru wawe na papa wawe bapfana iki? Genzi isano iri hagati yabo. Ntabyo nzi. Genzi isano iri hagati yabo. Bapfana iki? Sogokuru wanjye niwe yabyaye papa wanjye. Ngaho imbere nyine babibone. Niwe wabyaye? Papa wanjye. None murumuna mama wawe aba ari iki cyane? Mubyara wa mama. Abari mudogo. Mudogo. Aba ari mudogo cyangwa aba ari mubyara wawe? Mubyara wanje. Aya, murekumbeshe. Reka tubaze wowe, aba ari iki cyane? Murumuna wa mama wawe aba ari iki cyane? Nyirasenge. Aba ari nyirasenge. Uyu murumuna wa mama we aba ari nyirasenge, wowe? Murumuna wa mama wawe. Murumuna wa mama. Aba ari mamudogo. Ari mamudogo wawe. Wowe? Abari shangazi. Aba ari shangazi. Aha, wowe? Aba murumuna wa mama wawe ari iki cyane? Ntabyo nzi. Ntabyo nzi. None se reka mbabaze. None reka mbabaze akabazo gato, sibyo? Inka iyo yabyaye babivuga gute? Ibabyaye iki? Inyana. Akanyana? Inyana cyangwa inyana. Eh? Inyana. Aba ari umutavu. Inyana cyangwa iki? Ni umutavu. Iyo ari ikimasa. Akana k'inyana kakiri gato bakita iki? Umutavu. Akana k'inyana. Akana k'inka. Akana k'inka aba ari umutavu. Aba ari umutavu kamaze gukura niho kaba ari akanyana. Akanyana cyangwa akamasa? Iyo nyine ari ikimasa babyita nyine yabyaye umutavu w'ikimasa. Umutavu w'ikimasa. None se amata inka ikamwa ikibyara bayita ngo iki? Umuhondo. N'ay'ihene? Amateri. Amata y'ihene. Amashunushunu. Amahondo tiye. Amahondo tiye. Amata y'ihene. Oya. Bayita amashunushunu. Amashunushunu. Aya, murambeshe. Ni amashunushunu. None se amata amaze iminsi bayita ngo iki? Ikivuguto. Amaze igihe yaravuze ni ikivuguto. Amirire. Amirire. Amire ni amata yaraye. Ni amata yiriwe. Ni ikivuguto. Amata yari atarava. Ni ikivuguto. None se ndabaza ndera ninde ndi bubaze? Baza jyewe. Mbaze wowe. Mwavuye he muri Kongo? Twavuye mu mujyi wa i Bukavu. Aya, ntabwo ari i Bukavu, ni ruguru. Si ruguru? Ni i Bukavu. Twabonye ko akana k'inka bakita akanyana, sibyo? Cyangwa se umutavu. Kakaba akamasa. Ak'ihene bakita iki? Akanyagazi cyangwa agasekurume. Kanyagazi. Agasekurume nyine ni izina ryako. Iyo bari akagore, iyo bari akagabo babyita agasekurume cyangwa agashaka. Yaba ari akagore cyangwa Akanyagazi. Akanyagazi. Bakita agashashi. Agashashi n'agapfizi. N'agapfizi. Kariya gafite. None se umushumba w'ihene bamwita ngo iki? Umushumba nyine Bose ni abashumba? Cano cyangwa ni umuhenehene? Umushumba w'ihene. Okay, reka twigarukireho mu kiganiro cyacu. Wambwiye ko wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Mu wa kabiri. Wize imibare? 5 wongeyeho 2 ukuyemo 3 hasigaye kangahe? 5 wongeyeho 2 ugakuramo 3 hasigaye kangahe? 4. 5 wongereho 5 wongereho 2 iraba 4. Ngatubwira impamvu ubonye 4 niyi. Nuko washizeho 5 ushiraho 2 wongeraho indi 2 ukuraho 3 ijya 2 wari wongeyeho ubiteranya n'iyo 2 yindi wasizeho biba 4. Aratubesha. Ufata iyo 5 ugateranyaho n'iyo 2 ugakuramo iyo 3. Noneho iyo ufashe 5 ugateranyaho 2 bibyara 7. Noneho 7 wakuramo 3 bigahita aba 4. Nicyo gisubizo. Nicyo gisubizo. Namwize imibare mwese? Ariko uyu ntitwamubajije. 2. Yaza yigendeye. Ko muri mwahagarare neza, muhagarare neza mwese ndababaza. Sibyo? No ngo twafashe tubonye ko ari 4. Ntitubonye igisubizo ko ari 4? 4 uteranyijeho 3 ni kangahe? 4 uteranyijeho 3 ni 7. 7 uteranyijeho 5. 7 uteranyijeho 5 12. 12. Wakuramo 3. 13. Wakuramo 3. Mwese muzi imibare. Wiga mu wa kangahe ubundi? 6. Wize history? Oya, ntabwo twiga social, ntabwo ari yayivanze ariko. Mwamuvanze. Ya biology. Harimo na biology. Okay, ngiye kubabaza rero muri social, muri religion. Mbabaza ikibazo kimwe. Bibiliya igira ibitabo bingahe? 2. Njyewe. Bibiliya igira ibitabo 2. Ibitabo 66. 66. Ibice bya Bibiliya ni 2. 2. None aha. Isezerano rya kera n'isezerano risha. Isezerano rya kera rigira ibitabo bingahe? Rigira 66. Mwahagaze imbere y'abandi ntibari kubabona. 37. 27. Isezerano risha 29. 29. Ikagucuranga shaka uri gucuranga. We ntabwo ntabwo ujya usenga? Ntabwo ujya usenga? Usengera he? Mu batampera. Mu batampera. Batampera bazi ijambo ry'Imana. Wowe? Mu bapende. Mu bapende. Wowe? Mu nkuru nziza. Mu nkuru nziza. Wowe? Aha muhagarare neza hariya. Muhagarare neza. Nose mwavuze ko mwasenze, musenga. Wowe? Mu bapende. Nawe uri umupende? Wowe? Nanjye. Nawe uri umupende? Nawe? Abatampera. Abatampera. Se abatampera bajyaririmba? Abatampera bajyaririmba? Naririmba twumva ibintu uririmba karimba kane ko mutampera. Ntabwo uzi kuririmba? Aratunaniye. Okay. Noneho ngiye kubabaza ibibazo bito hanyuma dusoze. Hanyuma reka tubaze ni ibihe biryo ukunda kurusha ibindi? Rice. Rice? Rice ni iki? Umuceri. Murebe hariya muri kamera. Banana. Potato. Mango. Cassava. Ibyo byose ujya ubirira icyarimwe? Navuze ibiryo ukunda kurusha ibindi byose. Rice. Akunda umuceri. Iyo bavuze ngo akunda umuceri kurusha ibindi. Ca, uriya ko ari gusakuza. Wowe? Umutsima. Umutsima. Nawe? Nkunda firiti. Wowe? Posho. Nkunda posho. Umuceri. Akagari. Umuceri uvanze n'amashu. N'ibirayi, n'amashu. Urarya. Wowe? Amakoroni n'urutoki. Hanyuma amabaza. Muzi indirimbo y'igihugu cy'u Rwanda? Yitwa ngo iki? Rwanda nziza. Iya Kongo? Eh? Kongole. Ninde uyizi ngo aza turirimbe? Ninde uyizi? Gasaba atarayizi, ngwino ugerageze. Ntayo nzi. Ya nayo nzi. Iya Uganda urayizi? Ya Uganda yitwa ngo iki? Ya Uganda yitwa ngo iki? Ntayo uzi. Yarayizi. Okay, none tugiye kuririmba. Buri umwe aragenda turirimbira indirimbo imwe, hanyuma duhita dusoza. Kandi yo mu Cyongereza. Aha, ngwino turirimbe. In the dark of night, the stars light up to the sky. We see them flying free, that just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I will thousand mile. We are not alone, we family, and another escape in the lily. Yeah, oh, save for me by your side, we are ready. Okay, arakoze. Iyo ndirimbo ni iyande? Ni Alan Walker. Akomoka he? Akomoka muri, niba ari Nigeria, ariko sinzi. Aha, undi ufite indirimbo? Ngwino, none se nizo mu ishuri turazemera. Nimwe murimbe bye bye go na hajya ni Siremu, siremu, ngaho uririmba, fata neza siremu. uririmba. Aha, ngaha hagarara. Siremu, siremu, siremu. In America, what is the day and night? What is sugar, sugar and day? When I in America. Ah, umukomera amashyi rero. Hamwe nande ajya na Shaka. Witwa? Shaka. Ninde wundi? Nawe. Ntayo nzi njyewe. Ni Ikinyarwanda ntayo uzi? Ngaho ririmba imwe byibuze ukunda. Indirimbo imwe ukunda. Iyo nkunda. Bye bye. Ngwino nawe uririmbe. Hajya tubwira ngo witwa nde? Ndayizeye Jonathan. Aha, Jonathan, ngaho naturirimba indirimbo imwe. Iyo Ivuga ushaka. Iyo ushaka. Iyo ukunda. O Uganda, Obora Pozi, we Africa in Yunasesi. Okay, ngaho muze rero musuhuze buri muntu, abantu batatu batatu. Ni wowe tugiye kubaza. Hanyuma batatu batatu dusoze. Ubundi mu muryango wanyu ninde muntu ukunda cyane? Ni mama na papa. Uyu umuntu ukunda cyane cyane. Umwe ni mama. Kubera iki? Kubera ko aza kugaburira? Naho papa wawe ntaza guhahira? Aza na papa. Ngaho soza abantu batatu ukunda cyane. Hagarara neza nyine turebe hariya muri kamera. Ninde? None se ujya oya, suza kuri kamera uvuge amazina yabo. Ni Sibe na Muco na Bowazi. Aha, wowe ninde muntu ukunda cyane? Hagarara hano. Nehemiya, Paul, Nini. Okay, ngwino nawe. Wowe? Njyewe nkunda Gadi wacu. Hagarara hano neza umusuhuze nyine. Nkunda Gadi na Gasaro na Mbyeyi n'ababyeyi banjye. N'ababyeyi bawe. Wowe? Njyewe nkunda Umutegetsi, Bizoza, Kibongi, mama, papa, pamdogo, mamdogo. Ko babaye benshi. Wagize benshi. Atuririye mu mibare. Wowe? Nkunda mama, nkunda papa, nkunda Ndanyuzwe, nkunda Manzi, nkunda. Ganza, nkunda Ndi kuvuga Mugeni. kubasuhuza, ntabwo mvuga gukunda mu basuhuza. Ndabasuhujije bose. Bose. Ndabasuhujije bose. Bose. Aha. Ndabasuhuza nanjye bose. Aha. Ndabasuhujije bose. Aha. Ndabasuhujije bose. Aha. Ndabasuhujije. Mwese se? Okay, reka nze mbabaze ikibazo kimwe, uri bugitsinde uzamugurije. Ni njyewe. Ni njyewe. Ure ntacyo uraza kuririmba. Aha, ni ukuvuga ngo iyi channel dukorera yitwa ngo iki? Iyi turi gukora yitwa ngo iki? Njyewe. Comedy. Yitwa ngo iki? Ikiganiro. Oya, ndavuga channel. Channel. Abagabo b'ijambo. Oya, ntabwo ari bo. Abagabo b'imbwa. Ay! Wowe twa abagabo b'imbwa n'abagabo b'ijambo. Wowe? Yewe, abagabo b'ijambo. Oya. TV. Mwese mwayobewe. Ni abagabo b'ijambo. Oya. Abagabo b'uvugabutumwa. Iyo tubabonye kuri YouTube tubona handitseho ngo abagabo b'ijambo. Nta yindi channel muzi? Nimba ari Ndando TV. Ndando TV. Ari ninde uyikorera? Ninde uyikoresha? Uyikoresha ni Nyabiheke nyine. Ariko ukopeza. Oya. Abira ba Yesu. Abira ba Yesu. Ni yande? Ni uriya musore. Wowe? Uriya wambaye agapira k'ubururu. Yitwa nde se? Yitwa nde? Dadi. Yitwa Dadi. Akorera ikihe kiganiro? Ikihe kiganiro? Sinzi akora, sinzi ntakora, ariko ngenzi. Akora utuvidewo. Utuvideo tumeze gute? Utuvidewo tw'amakuru. None se ku matelefone aba mama wanyu mwakanze za subscribe? Ninde wayikoze? Njyewe. Oya, nuriya Dadi. Uriya niwe Dadi. Uriya akitwa Ndando. Ndando. Tubahamagare baze babasuhuze. Ninde mukunda muri bariya bose? Ndanda. Ndanda na Dadi. Uriya ntabwo yitwa Ndanda, yitwa Dadi. Ndando TV. Dadi. Tugiye gusoza rero. Iyi channel yitwa Nyabiheke. Yitwa Nyabiheke Kempo. Oya. Murananiwe mwese, kirabatsinda. Nyabiheke Rwanda. Oya, mwese birabatsinda. Nyabiheke Rwanda. Yitwa Nyabiheke Iwacu Films. Nyabiheke Iwacu Films. Nugera wakanda subscribe. Uzi gukanda subscribe? Oya. Oya, bakanda subscribe mbere. Mugende kuri Ndando mukande subscribe, s'abonner cyangwa mu Gifaransa, mujye kuri Nyabiheke Iwacu Films. Ni yande? Ayi, okay. Okay, muzi ko nitwa se? Nitwa. Aha, ngwino turimbere ka karimba hanyuma dusoze wavuze. Cy'icongereza. I wanna mess up all time. I never be perfect for you. No, believe and pray it's all I can right now. We live for you and play for you. Set me free, pushing harder and harder. It's not working. Hear me one of time, Holy Spirit. Holy Spirit, be my friend all the time. Love, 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 kills to me, alright, oh Lord. Touch me, oh Lord, oh Lord. Touch me, oh Lord. I am back again. I believe in that change. I gotta change. CAM. Birarangiye se? Mwese mwe ko mutamufashije mukomera amashyi.